Papa Sava. Oya cyo turabeshye. Nese ubwo nicyo cyamuvunnye. Uko mama Sava nawe. Reka ngo ari yagiye gusona kuri kwa rugo rwe yancurekeye yitwa Madu ntago yize. Ariko mana ishobora byose. Cyakoze bandi abantu bararambanye. Rusine na Madu bamaranye igihe. Baravuzwe we. Urumva rero ukuntu byagenze. Aragiye agezeyo. Urumva? Bagiye nyine mu kirambi. Barenze mbona bihita bagiye mu kirambi. Noneho nshimuze nawe urakuze. Agiye mu kinwanwa yewe ga ye kapfe kapfe mama reka se nakubwira nuko reka bazaryongore baryongore baryoherwe bajye kumva umva muhungu we mukuru ati mwiriwe abara bavundi ngo eke ubwo umugore ahita ava mu cyumba yihuta Atereka ati muhungu wanjye aturaje ati nari nakaranze neza urumva nyine nakaranze neza kuri gahunda nuko ati nari nakaranze neza undi ati abaramwaruriye ibiryo ajyanye muri saro urumva igihe undi yihutiye mu kurya abafashe nyine cya rusine igisaza abagitsindagiye mu rukarito ngo rwarahuru nini umuntu w'umugabo ugana kuriya mu ikarito yego mana yawe noneho ngo aragenda arekiye ngahamagara ndemba ati Ati ndimbati ngwino umwazi mari nshaka kugurisha ungeze ku muhanda mfiteho komisiyo mbana n'amafaranga nawe ndimbati nare ukunakunda amafaranga abageze gutya araje yirukanka aja hutera arahageze ngo niba yarasanze umuhungu yagiye niba ari kwihagarika niba ari gukaraba harya mbere yo kurya sibwo bakaraske ntubimbaza ariko ngo nuko byagenze ubwo bateruje umugore abarabebetanye barateruye kombo ukuntu mu birarimo bari umugome yowe umugabo ngo akaba yagize gutya yafunze inkorora kuva kare urumva bagiye kugera ku bikingi by'amarembo urumva ko bari barenze atetse ndi bati maye ubwo baramwishe abakubise hasi hupo baba baramufasha bamufata yapfupfunutse mu gikarito yiruka Wayisha ndimbati ngo atamubona akenze ikiganza mu maso. Noneho ko kwiruka bakubisa akaguru ku gikingi cy'amarembo. Uba akaguru karangana gutya. Ese mama niyo mpamvu. Akaguru karangana gutya. Ariko koma musosi. Koma musosi nyine. Ariko se ubundi nkubaza. Umuntu w'umusaza nkuriya ni gutagenda akibeshya akajya gusana urugo rurimo umusore ubyirutse nka kuriya. Yanakwica. Sawa se umuco watakariye. Yanakwica umusore nkuriya yakwica da. Yakwica no kumana. Nuko byagenze bya rusine. Akwakira. Ari bino abantu bakinisha ariko batabiza. Uri aho bazamwica. Mwaramutse ndimba? Mwaramutse. None se ndimba bite n'amasupanete mu ntoki? Aha, gera uti ndabakijije. Reka da. Gera uti ndabakijije ahubwo. Ahubwo pasava. Ahubwo. Nimeze. Meni kofi hasi ubundi. Ngo yimare. Wiki, meni kofi tandukane nabo bandi bagenda babonza kamwe kamwe. Horomva. Hoya kuzitegereza. Gira girote ubwo ndagukishije ubu ngubu kandi uramenye girira vuba ndihuta ntabwo nje guhagarara ku mwanya ariko mbere yuko tugura uramenye bimwe byawe byo kumpenda no kugenda upfobye oya ibyo byibagirwe ni original zikoranye umuti Urumva ubwo namwe ndevure nyine ubwo turabibarira hamwe kuko nkuvunya amabwo. Nwese ndimba uri kugurisha? Nange ubwo nawe wowe umugana arimo gucuwari ubwisha. Ndi kugurisha subura urabona nje gukina na Papa Sava urabiza uri inshuti yanjye. Ndarebye ndavuga nti imari itagucika. Ndarangura dore. Bimwe byawe ariko Nasa njye bakubwiye ko ndimo kugura supanete. Nyamara mwari kunganira nawe ukagenda umubwira n'ibiciro. Gira vuba nyine. Nasa njye bakubwiye ko ndimo kugura supanete ariko uyu mugabo nibikira ko nkina rumiwe. Ngo iki?
Ikiza nyine nge. Na supanete ugura se. None se ntabwo uri kuzirangura. Ngewe. Nese harundi turi kumwe. Ariko ubundi unyangira iki? Niki gikintu gituma unzira rwose ukanya? Muzirira iki se? Eh? Uranzira. Ubusa abandi ko wagiye ubagurira ngewe wanguriye. Ngewe ngura supanete. Naguriye nde wa mugabo. Ariko se ko baguhaye supanete byiri ntabwo azanye igipfurumba gifite supanete zirenga 7 ntabwo arizo wagejeje ahangaha wanguriye ubu ngubu ko nirukansa imisozi yose ngenda nzirangura nkavuga nti ndaza nzi umuntu w'inshuti yanjye papa sava imari yo kumucika do amaguru yahiye ngenda nzirangura mvuga nti ndaze umuntu w'inshuti mvuga menshi nta supanete ngewe ngura rwose ngiye ariko nta supanete ngura wa muntu Wiki. Turahonda na supanete ngura ibyo bintu byuko ndi kugura supanete ninde wabikubwiye wo ariko subugurijisha mu biki njewe nijijisha degedege sane mwari kumwe inde degedege ntabwo mwari kumwe twari kumwe ndangura supanete njewe ngo nzimaze iki sana byabandi bana njewe bamaye supanete zanje byiri sizo barimo guha umuryango mfata supanete zanje byiri cyokora danaje ntwaje Thomas ngo yaranyuza hano yarageje amatungo urumva ndavuga ni reka mutwaza degedege ubundi yabonye ngura supanete ko yiruka gukuntu yirukaga kuriya yari kumenya yuko ndi makugura cyangwa bazimpera ubuntu umuntu waguruka wagurukaga kuriya cyari tu niko degedege wowe ndabona uvuye cyase nyanzamo ndegomba kugenda mu bimbere haracyari umurongo munini utahaba hajyari kuzinduka Ayi ubwo narinzi ko umurongo wagabanutse naye ngenzi ko ndagenda bagahita bazimpa mpita ngenda uko ukuntu zabuze kandi ni iminyonyo ni mutongoro hanyuma se bari gutanga zingahe biraterwa n'uburyamo uburyamo ubwo ngubwo ngewe barampa ubwo nge barampa zingahe wiyandikishije se nyine ngewe na Margarita nakakana nubwo katakihaba ubwo barabaha bubiri barabaha ebyiri mfite bubiri baraduhe ebyiri Eh uretse ko nayo mfite n'izinde byiri nabitse z'umwaka ushize nigeze ndyamama. Ubwo ziraba zibaye nyi. Zibaye nyi. Kuri iyo zuko wowe urutoboye. Ura rero. Ngakubwira bangana kugira. Eh. Ese supanete zirimo imari. Zirimo imari. Zirimo imari. Ntabwo mbifite amakuru neza. Ariko nkurikije ukuntu nabibonye. Papa sava mu kanyanyuzeho. Ati waramutse DGD nti waramutse. Ariko mbona ashatse ku ngobekiramo akantu abari ikomereje mwe bya kinyarwanda ariko ndabye umucigo tafite mbona ko shoko ari kuzirangura eh ndarebye rwo ndavuga nti rekanyaruke murebe mukubitize zanje abantu batarazi mugezaho benshi papa savu ubwo ntari kuzirangura cha ari kuzirangura ko murikije ukuntu yabirunze bigeza kandi buriya ntabwo ajya akora ikintu cy'ubusa kandi kare akagaba ariko nagakeca buriya ntiwanamenya Niana kuhishurira ibanga ngo akubwira ati zirimo iyi mari ashobora kuko njye waransuhuje mbona shatse kumbwira ikintu arabyihora rimwe bya ariko rero njye njya mushobora uje mushobora urya njye njya mu imari urumva njya mu imari buriya iyo afite oya ntawe mbonye ntawe duhuye njye buriya njya mu imari kubera ko iyo mbonye utuntu nyine buriya niwe ndushyira buriya nzi ukuntu umworoshyoshya akagenda nkamukura ifaranga ahubwo ubwo ngubwo niba ari kuzirangura sha je kuzenguruka nziranga rekanyaruka ataragura nyinshi kuko abantu muri iki gihe bose usanga batita ku by'ubuzima bakaza sinza ariko yuko wowe uri umushobore kubera iki wowe muri yararushya ariko ngeze buri yandi ariko ntacyo cirikano ararushya cyangwa reka nkwereke zizane nze kuzishyira mu zindi tujye umurire hamwe uzingurishirize eh shako nari nyakeneye se ndimba ndakugurishiriza ndase ndimba ko nubundi naye nayapangiye wampaye make ugatigira ku rura ari bushyashya ukazifatira rimwe niza ukagira na ndebe papa sava buriya ninge umushobora wenda ikene ariko nayo nduva nayo irya nta kibazo okay uramangaye sinza yari kurangura oya nyishura mbere mwivuganire we numuvandimwe kandi izi ni imari ngira ngo urabizi ni imari kandi njye nkurikije ukuntu ari mu kugira papa sava ntajya akora umushinga uciriritse ntajya agura ikintu cy'ubusa ndimba wazi guzukagira uri no kuntinza reka ngo he bitatu aya bitatu shahe byiri shanshasha meza zana nzi angahe angahe zana nzi zana nzi angahe ntuzongere kurineshereza angahe angahe vuga angahe 75 uyijyanire ugenda guha 10 n'umuri ndihuta degide reka nkubwire ayo mafaranga papa sava ntiyayamba sibyo bimba zimene reka reka ngo amafaranga 2007 ndafata ho senkisa dore nkuvunye namaguru birindwi rwose ko ndaba ntakaye mu rwose urumva
reka nkwereke nyishura yame reka tugende hariya ku mwana nyabikuze nyaguhe kundiriyamo tugende ndiye acho reka tugende ariko se ubuko umujinga yambeshye umujinga yambwiye ngo urimo arangura supanete ndagenda njya njya mu baturage ngenda nanazirangura zimpenzi vuga nti reka nkuzanire ubwo ukeneye iyo mari wo gukomeza kwirukanka wenyine none umujinga yambeshye nge nta supanete ndi kurangura rwose basi se basi iki ese zuzikuye kwande araho nageze se no kwa Yohana na Zivanyo na harya baturanye no kuri rwa rugo rwo hakurya yewe na nambutse njya no mugasharo mugasharo ahubwo bari bambwiye ko hari n'izindi na insize nishyu ahubwo ngo bari bagiye kuzana ariko nkubaze ndimba ubu bagize batya baravuze bati tubahe supanete mu rwanya malaria supanete urazifashe izawuzijyanye mu rugo ugiye kurangura izindi urajuta ingiye kuzikurisha baravuga bati muramira amagara namuta magara iki tahubwo reka dushakemwe amagana nk'ibyo bari ibiki ubusara ubundi buryo ufashe usimbuje noneho wakurinda ngaho mbwira ubundi buryo wateganyije aho hantu hose ugiye ukura supanete ubundi buryo wagiye ubabwira bazirinda mu marari hari ubwo wababwiye ntabwo ko bazingurishije se ubu nta marari izagerayo ndimba nkubaza waburaye oye uri bubwirirwa se oye nose ubu nukubera icyo uhemukiye wagwaye izi supanete ngo wirinde marari baza aho zikuye n'izi iwawe abantu iyo malaria iyo mibu izajya barya abantu izanduza uko bangana malaria yashize wakoze ubushakashatsi nose papa sava ubu mpombe koko uhombe suhombe iki genda wunguka amagara